Hey, my God, mana yanjye ukunzi bacu. Umva narimba kumbuye. Murabizi ko hashize igihe kinini tutavunana. Yari yagiye kwibohorera Kampala. Nayiribereye Ubugande, urugendo rwabaye neza. Ako noneho turagarutse, turi kumwe ijana ku ijana. Nk'ibisanzwe na cya fete cyane. Turabakunda cyane, ni fiye wanyu na Niki. Twagarutse rero. Ikintu kituzanye hano kabisa umva. Umubyeyi tugiye kugira inama. Ngenda fuha nanjye, byemeze nk'uwo mubyeyi. Tugiye kugira rwose, hari ababyeyi bameze nkawe. Wenda yatugishije inama ariko we, hari n'abandi bameze nkawe. Ndefa yo gufuha cyane. Hari igihe umugabo nyine akabya. Sibyo? Reka mbere mbabwire. Hari igihe mpamvu umugabo aguca inyuma, ukabona ari nk'aho akwandagaje. Aguca inyuma ariko nanone hari igihe uba wabigizemo uruhare. Uruhare? Umuntu iyo umweretse ko ufuha cyane. Ariko uzi ko abagabo aribo baduca inyuma kurusha uko twebwe tubaca inyuma. Wenda. Ariko nyine icyiza cy'abagabo, baguca inyuma ariko bakagaruka mu rugo. Ariko uzi wowe uciye inyuma umugabo wawe uzi ibintu byabaho? Ikibazo abari kugusuzuguza. Ibaza umugabo noneho utarobanura. Noneho umugabo mbani yatangiye gutereta umwe babiri. N'umusazi hari igihe yatangiye gutyo. N'umusazi hari igihe yazamutereta. N'ubusanzwe umuntu ukunda umuntu agomba kumufuhira. Sibyo? Ariko nyine mu gufuha ugomba gushyiraho. Kereka umugabo atabikweretse. Kereka umugabo, hari umugabo basi uguca inyuma ntunabimenye. Noneho wa wundi ubimenya. Hari umugore ufuha agakabya. Serious? Ngenda wumva njye wa mugore ntafuha. Hari umugore nzi. Kuko umuntu mwarabyaranye. Sibyo? Mubyaranye umwana wa mbere. Agize imyaka itanu. Nyine wenda aho ngaho mama ukimenyana ntabwo ubura mumenya neza ko akora ibyo bintu bya nyabyo. Noneho ahise agutera n'uwa kabiri. N'umugabo nk'uwo ushaka abashaka kubyaza vuba. Kugucupiza nyine. Niko nibyo baba nk'uwo ngo nibyo abashaka. None wowe si ubukozi iki? Ko ubizi neza ko ushaka kugucupiza, wowe ukora iki kugira ngo nyine atagucupiza? Ngiye ndi uwo mugore, ngiye ku giti cyanjye ngiye niki nagenda. Ujya he? Nava mu rugo. None umugabo utaguha agaciro ariko mwabana. Ubu ku umugore uzi ko abameze nka zahabu. Ibintu uri kuvuga ntabwo ubizi. Urabizi sheri. Muri iki gihe. Kuko umuntu arabikubwira nawe ukahita wumva, ukahita wishyira mu cyimbo cye nawe wabaye. Reka mbabwire. Kuri iki gihe ngewe ukuntu mbizi. Ingo hafi 80%. Ubwo wongeye kuvuga ngo ni kwa kundi gushaka. Nyine ushaka kuvuga ni kwa kundi. Ushaka kuguma mu rugo nyine wariziritse. Mubwire 80% ingo nyinshi zibayeho gutyo. Abagore bose suko bavuye mu rugo rwabo. Oya abagore namwe ratamurarenga. Dore cyiza cy'ungabo nakunera akagusuzugura. Oya bari kugusuzugura bebe reka Reka mubwire reka mubwire ko nari kugusuzugura. Ibaza umugabo noneho umugabo ubutereta atereta n'inshuti zawe. Uri umviyorevo? N'inshuti zawe ntago akizitinya ngo gushyiremo imiyaga. Urumva atari ukuguca amazi? Uwo nguwo ntago ari umunyamwuga mu bagabo. None avuye ku nshuti zawe ageze muri famiye yawe. Ngambwira uwo mugabo nk'uwo inama wamugisha. Cyangwa ubwo wamubwira ngo uguma aho. Njye sinabwo. Nyine niyo mpamvu ndi kukubwira ngo hari igihe umugabo nyine aguca inyuma w'agakabya. Uri kumva? Niyo mpamvu nyine nawe ugomba gufuha. Hari ibintu utakwihanganira. Ukavuga ati ibi. Basi genda ubikorere hirya. Ku buryo natabibona bimenye basi. Hari umugore ufuha agakabya. Hoya ngo urataraka nkubwira wa mugore. Uwo mugabo bashaka kukwirukana. Abashaka ko wowe ubirambirwa ukicyura ukigendera. Kabiri kangahe se abagabo kuri iki gihe baca inyuma abagore babo barenze bangahe? Nawe nyumvira kuguca inyuma. Bari mu rugo bameze neza. Babarira akagera ku nshuti yawe muri famiye yawe. Oya, famiye mu nshuti aba barengereye. Umuntu udatinya rata, umuntu utatinya, umuntu rata utatinya no gukutereta inshuti yawe ngo ati abagabo ibyo bintu byo abajama ndabizi abagabo byo barabikunda. Ukimwereka inshuti yawe. Niyo mpamvu njye sinajajinga umugore udakunda ko abakobwa baziwe. Sinamujajinga pe. Kubera ko n'ubundi nanjye umugabo wawe ntabwo yanereta. Mbona ari neza.
ngo ngotwe mana bintu byo kwiyemera none subwo yane leta afite kebo mbona agutamo neza reka nje naba boyfriend banje nagize nago nigeze mbereka inshuti zanje kuko abagabo bagirira ari bizi dukora massage nziza nago location y'ahantu dukorera rwose uzamutse mu bugesera hafunga na mubwiye ngo ntangare isanye isamamagara inyamata neza mu bugesera twabukorera kabisa urakoze kandi turabashimira abantu bose tubakoraho rikaka ukeneye massage please ukeneye massage dukora massage bwoko bwose ku giciro cyiza tugane urwaye imitsi ufite amavunane ikintu cyose ukeneye kuri massage sauna please nandikira kuri WhatsApp basi none tuvuye ku nshuti utangiye guteretanga mu byara wa umugore wawe niki ko wemera ko uwo mugore yafuhira umugabo we akamufuhira koko byukuri of course ugomba kumufuhira umuntu kurabyemera nyine unabyemera ko uwo mugore yafuha binarenze cyane ukemera ko abagabo bafite abagore kuko yagiye kutugisha inama n'ubundi umutima wenda guturika none niki ko kiwe wemera ko abagabo bafite abagore bagutereta kandi wumva ko uwo mugore agomba gufuha byataye hoya ngere garago wanereta nakuzi ko ufite umugore nyine umugore wawe ntamuzi nyine gutse nyine utuziranye mu nyine nkuko ngiye kugitangisha ntabwo wapfa kukunere tape ari nk'umugabo wanjye turi inshuti ariko nakuzi ko ufite umugore n'umugore wawe namuzi n'ahantu tuzahurira shabwo si ubwo ngubwo mpita numva kuri nk'aho uri umusore none se aramutse abikubwiye wakwemera guteretana n'umugabo ubizi neza ko afite umugore biterwa nyine sinakwemeraho ngo hoya aragutereta pe rero nyine ikintu dushaka kuvuga ku bagabo batereta abakobwa bafite abagore cy'abagore bafuhira abagabo babo cyangwa reka kurengera basi ikintu nagira inama abagabo batereta ntabwo tubabwiye ngo mujye ngo ntabwo tubigishije ngo mujye guca inyuma abagore banyu ariko basi gusuzuguza umugore wawe ni bigeza aho mana kure basi kuri yo level nimba byanze n'ese niba umugore wawe atangiye kujya ahamagara abantu bakera atangiye guhamagara abashuti bawe abashuti be biwe b'umugabo wawe bakera utajya kubakoringa ngo kanaka ngo ntago muzira ashatse nimero afashe nimero atangiye gufata telefone yatangiye kuguca akazi ashatse kubera umaze kumuzonga atangiye kujya areba nyine amabara ariko menya nawe ubiziho tu umva noneho noneho birashaka biragiraho n'ubundi bebe arashaka gihamya noneho nyine bitubwireho mbazi arashaka gihamya wenda abone akubone nanjye ariko nicyo kintu naba nsigaje mufatishe mu cyaha neza mutene gendera of course wamaze kunanira ntacyo nakoze ngo byari umwana wa kabiri twagiye mu rukiko mana ingo zisigaye ngera niyo mpamvu gushaka nago binshishikaza pe nge menya nzabona bibaye nshishikaze rega nge nzabona bibaye urugo rwabo si rwo rwabo ngabo mbona abantu n'abantu bandenze baba bariza nose kuzarinda usaza utanasha n'usubwo urumva uzaba uri gukora iki n'ubundi reka nkubwire kuba nge mfite umwana wanjye mana nabyo byo kongera ngo gushaka no gusa nibitse ufite abana bawe n'ifungo ryawe ngaho mba stress zirimo nge nkumbyari umwana wa mbere uci inyuma ntibirabo bya kabiri uci inyuma ariko ntikizwa ubuzwa uba utegereza nk'abana kuko uci inyuma ukumva ko wakumva umugabo ngo aguci inyuma wise usenya urugo birarangiye wewe ntabwo tayari nyine na nyine we ntabwo ubyumva nyine wararengereye kiko mbizi neza ko uteretwa nawe nawe si ubyumva ko yarengereye niki ibanza wumve ko mbizi neza kuteretwa n'abagabo wenda bizi ndimwe nago nyine ko mbizi ko bibaho kubera ikiri gutekereza ibintu nk'ibyo wese utekereza abo bagabo bagutereta abagore babo bari gutekereza iki kuki utakumva ko nyine reka mubwire ni uko natararongorwa ngo njye mu mago kandi n'ubundi ubikora urongorwa n'abagabo maze kubana n'umugabo finali njye nakubwiye ko igikwe igikwe kuri njye ni icyubahiro kuko cya mbere nzashakana n'umujama n'umuhungu nzi ko anamo neza ubundi iyo umuntu niyo yaba nabiciro afite ariko ngo mu kazi ari sawa nibyo kintu gihuza rega niyo kominikasiyo ya danje ya mbere abo bagabo uzahita ubareka nta n'ubwo nakugira no guhura nabo
Kandi nubwo mwarafashishije. Hari gihe rero umugabo umwe muri abo ngabo mwahoranaga. Hari gihe azaba ari ugukoma fresh n'umva. Nta numwe utarabinkoreye undi akaza akabinkorera. Ntawe nakenera. Agufi ubwo urunarasha ko mukobwa ko aguma mu rugo. Ngamugira inama. Ikintu navuga ku mugabo. Akomeze yizirike. Ahubwo agabanye gufuha. Sina akomeza kwizirika. Nimba muhereza ibyangombwa, amuhereza ikintu gifatika. Mu rugo yicaye mu rugo. N'umukobwa nawe yifitiye ayi. N'umukobwa yifitiye amafaranga yiwe. Niyo mpamvu rero natakirwa, ahubwo rero nakirirwa ahubwo nisaza. Nukwita muyoba. Kwigende. Kuko ntagaba ari uwawe. Ndi n'ukuri mana njye sinzi mpamvu. Sinzi ikuntu neye, sinzi ikuntu bataba banyumva neza. None erega yurekanye n'umuntu aragukenera aragushaka nyine kuba mwarekana mwareka ariko se hoya nanone kurekana n'umuntu nimba umugabo mwarashakanye uri mu rugo uri gufuha uzana ubuntu bw'ubugoryi mwabona no ubizi neza ko abagabo bagutereta ubizi neza ko bafite urugo warabiciye be ibintu nk'ibyo ngibyo cicikaye none ndagurumva ikintu birenze bakakwishyura ni nko kwishyura n'ubu nawe warabikoze kuba kibemera gushaka guteretana n'abagabo kandi ubizi neza ko bafite abagore kuba kiba ubyemera nyine nawe uri kwishyurwa urukumva emera rwaje wicare mu rugo rwawe birangire urukumva wapinge yo mukobwa ngiye na tuzakigera love zone kuba bekuri ngiye na nsuzi hambire uwo ntago yigeza gukunda nta n'urukundo azigera ngira none ofe wowe ntago uri kunda ntago yigeza gukunda ntago we yaragukunza we yaraguteye inda nyine mukata mubana gutyo abashaka kugira ngo yirengeje abashakana bagakora mariage bakumva akaba yanapfukama mu isoko rya hari aho mujyi akavuga ati njyewe ndamweme ndamukunda akapfukama icyo ni igikabyo ntagatwika ibyo bitabishira mana igucinye umugabo reka nkubwize uyu nuri ibazira no kuguca inyuma rata wacinye umuntu oyo fiye wacu buni inyuma basi nutere ninda none twarabyaranye umaze gutera nk'abirwa abakobwa bamamagara ngo umugabo wawe yaneye inda ibyo bintu bebe iyo ni ingeso Yanigeze uwo mukobwa uwo mugore nabifatika. Yego. Ntabwo yigeze mukunda baby. Ntabwo azawe kunda. Tubwire ibintu nyine bifatika. Cyangwa wenda niyo ngeso yiye. Barashakanye bigenda bite tubwire nuzifatika tuvuge ati ibi ni ibi nyine byanjye genda gutya. Kuvuga ngo urukomo wenda kubwire nyine man nyine gucana inyuma none n'umuntu mushakanye mumaranye imyaka 5. Umubyaje rimwe kabiri ntugeze umubwira ati genda. Yego. None uri gutera abandi bari kwirwa abandi bakagora kwirwa bamamagara ariko yari abateye inda se ee umugabo wawe yabateye inda tumaze kubyarana na kabiri ubwo nyine n'umugabo wabyara washakanye n'umugore babyarana abana babiri jama ajya kwirira hanze abandi bana umugabo ni indaya babita indaya na umugabo w'indaya wari umukiriya w'indaya umugabo ni umukiriya w'indaya indaya ni umukobwa iba yamwakiriye uri kumva ubwo babita gute abo bagabo umugabo ni umukiriya w'indaya ni umukiriya wazo ntabwo ari indaya reka nkubwire ukuntu umugabo atari indaya umugabo mbere na mbere umugabo byose yakoze ibyo byose ashobora kuba yakoze ntabwo ari indaya bamwita umuhehesi byose ibyo byose yakoze yibuka urugo njye aho kugira ngo akajya kurya izo ndaya aho kugira ngo njye ngusigire iryo posho ryawe yaba gitano yaba kibiri utama agaciro wabyihorera nkabyimenyera uri kubyumva my god niki rwose yiviriye muri konji oba umuntu konje aba yarabiboneyemo ibintu byinshi yiviriye muri konji avuye kwibohora ameze neza ewanje mana njyewe mbebe sinamucinege njyewe ariko urugo rumanire rudafatika uragenda tu ntabwo wagira inama y'abantu ntabwo wagira inama umuntu ngo ave mu rugo agende noneho yizirike mpaka azanahapfire ariko uzi ko n'umutima wakwica bitewe n'ibintu ubona gusa nawe bitewe n'ibintu abona cyangwa ariko ucyambere ni ukwihangana uba waravuye iwanyu uje aba yarihanganye yararushye yarihanganye yararushye gusa ubwo imyaka 5 uruva atarihanganye atararushye ahubwo ni umuntu uba ushaka kugucupiza akunze akiga love zone rero nimba hari n'umukobwa n'umubyeyi umeze gutyo ewana ntabwo namugira inama yo kuva mu rugo data hanyanyaza bakunze akiga love zone data fiyate ari kubabeshya kuko atararongorwa ngo yumve ukuntu bimera
umva okay ngenda kubwira ati baby nuzi stress umugabo naza gustressa nagari wari wewe waravutse wenyine kandi nanone icyo ngiye ahanga bataru wawe rega waramaze none ntaribi ukayamara ariko ukabona uwanyawe hari igihe imyaka igera ugashyira agapira hasi ariko imyaka yihe nukuri ariko yutaraba umupfakazi ubuwemereye gushaka Dewa ngawa wa mpaka zungara gulishu. Mbuna kwa kongira kushaka? Dewa mbika na bapfuye. Urukumva. Iyo msezala nye msezala na gutandu karuma nuru pfuye. Jona achi bazu. Urukumva. Babari. Bakunzi bachiga love zone. Ewa na trawa kudu chane. Arajenda. Arajenda. Niyo msezala ni kava. Oya je bani ingo nkizo mujye mutwumva kandi abagabo murabikunda uwe umugore wawe uramufashe umutunze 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 hafi ubu waramushatse mukunda kuburyo nge kintu nanga guca umuntu mane nyuma nyine naga ari sawa ariko nyine noneho waramuhaye icyizere akunzi nago dushishikarije abantu ngo nguhite uva mu rugo oya nange nago rato nge banzu menye ibyagera fiyete ariko bashishikariza kurati nabwe ko atararongo njya kugira ngo umugabo azagusuzugura ku ntere yo mu nzu yiwe ngo akwishyurira nawe wayiyishyurira jya ubimenya ari nge waba uyiyishyurira n'ibisanzwe mu bantu eh kandi urubimukore akanakorera nitunga ni square nako square nitunge Bye, wakuzi wa astro. Na chale, bye bye, ciao ciao. Temu menya guhitamo. Mujye mumenya guhitamo neza fresh. Bronze man. Ari wa ndatwe, ndikiba. Tukabajya.